Mujye kuyidi wana tugenda kubasanyusa mwena nabaye mbira tugenda bazimira tugenda bazanyira mudem baita kuyidi ku Sunday Sunday no idi the muganga za rooftop tangaza semeka okwingira okwingira mtwala jasa abanda abatona abo mtwala tukwa sale code bawe kabanyuja bana yimujye kuyidi ku Sunday wana ku muganga za za rooftop munyumirwe sale code na chigenda kuba chika chigenda kuba chanyo kiria.